Ute sha? Umeze neza? Ab'iwanyu barihe? Bariyo. Bariyo? Ko mwicaye hano? None ko ntacyo gukora. Ntacyo gukora? Ntacyo Bite? dufite cyo gukora. Akazuba mwakose? Twakose. Ayayaya, mbese abandi bari? Abandi bari mu nzu. Bari mu nzu, bari gukoma. Nawe muracyanyibuka? Kuri Team Benjamin. Ah, muranzi namwe mwese muranzi. Eh? Ko mufite ubwoba? Eh, uwo banyakurire abo bari mu nzu. Ngabo we bari kubakora. Eh, muri aho we? Ego. Umeze ute? Turiyo. Komera. Ego. Eh, Ii. umeze neza? Turiyo, mwakoze kuza. Turisanze. Ii, meze mute? Ubu bwana bwose babubwaye? Ii, ni ubwacu. Ahubwo ngenda bakuyeho mbona bafite ubwoba. Ii, bakuyobewe si kandi aka kanya. Banyobewe. Ego. Uyu ni wunzi. Eh, uwo mukuru ni ukuzi. Eh. Eh, sawa, arakuzi n'abandi barakuzi. None mumeze mute se? Turiyo nawe, dore agatebe mwicare. Ah, Twenda guhata duteke. Eh, niho umunara guhata. Ii, twenda guhata, abandi bagiye ku kanisa. Eh, ariko amasaha go garegereje da. Eh. Ii, Ndareba muri gukora hano hose, mperuka ino iyi fumbire mutari mwayubaka. Ii. Mugeze kure mazima. Eh, dore ni buhoro buhoro. Turi gukazanya. Nese abandi bo ko bariho abakuru kuri aba? Abakuru bagiye ku kanisa. Eh, Eh, nanibagiwe ngo uyu munsi ni ku cyumweru. Eh, dore ni ku mvuzo, ni ku sabiri. Eh, Bagiye ku kanisa, bagiye gusenga. Eh, Eh, ariko utu twana ni twiza. Ni twiza, turaboneye ni kusa. Abandi iriya nkiri iwacu babaga bagiye kubunga. Eh, None bano bo mbasanze bicariye hano, une hari uwakwiba? Oya, ntawakwiba. Bariyo. Ntawakwiba. Mazima. Eh, Ah, ah, ah. ni byiza. Ubuzima? Ni nta kibazo. Keretse Natwe nta kibazo. Yego. Turiyo. Ni sawa. Buhoro buhoro. Eh, Ndabasabye mukore subscribe, kandi niba byagushimishije ushyiremo comment ahangaha. Ushatse kunyunganira nabwo, ushatse kumpa ubufasha bwawe, dore nimero yanjye ngiyi hano. Ahandi mukomeze kunkurikirana kuri Benjamin TV. Mwakoze cyane.